ngo ndi umuntu wakunda kuvumbura urwagwa cyane, ninje umuntu wamenyaga abantu bahishije kurusha abandi, kuko barutaruraga bari hano hepfo kanyira bibagara, nabandi hano kumaya nkarwumva rurampumuriye, nahumurirwaga n'urwagwa cyane. Rero nageze nyuma navuga ngo Mana, kuva naratandukanye n'ivyo, ndakenera umutima wanje ugira inzara yo kumva ijambo ryawe. Ndavuga n'uyu muntu abaye azaye amenyo yanjye ico yahuye naco, nanje nakagize amenyo meza, kuko nagize amezi 7 mama ntamika ikijumba, kandi bwo bushobozi yabaga afite. None wowe uranyandikiye wamenye ubwenge baguha inshushu, unywa nido, baguha potaje, utangira kumenya ibijigo iwanyu bari kubiborosa, bagiraga ngo umwana wacu amenye abe meza. None njewe nameze ibijigo, banzanira ikijumba bita mugorora ngo ni ngihekenye, nico bitaga kamamanzi. None ngamenyo yanjye arasa nayawe, ahubwo narindi umusirimu. Ijwi ryari ibivuzo rikarya urukoma bimwe bite ibite, bimwe rwa rukoma ruva mu rwagwa. None riri no guhogoza ngo ntago ndi umuhanga mu kuririmba. Hogoza mu byumve se. Mfite impamvu yo kuririmba. Ubwo se simbaye mbonye, babaye muto. Ndi mbonye wo mu cyaro sha, bavuze ngo amena ariko. Haleluya! Ukondi ndamaze, ntaguzeho naturutse, ntaguzeho nabaye, ntaguze inkambi navukiyemo. Samura haleluya! Ntaguze inkambi navukiyemo, tuzaho nakuriye. Haleluya! Barababeshe, uwabereka iyo twakuriye niyo twavuye. Abantu baje batugera bakagira nkangurutse. Ndibuka rimwe nkurikira umuhungu wa Matemane wari bugurumestiri wa Nkumba bitaga Kagabo twiganaga. Ndamukurikira, narinze ubwenge ariko ari umwana bugurumestiri atazi ubwenge. Naramugopezaga arambwira ngo tujane wabo, ngarampa igikoma. Tugeze yampa igikoma kirimo isukari. Nyakuba Pastor Simon none ari nkoye ku isukari bwa mbere. Narakinyoye n'agakombe naringiye kugahekenya. Noneho nkurikiye uburyohe, mera nka yambe bayageze mu mufuka w'ifu ntivemo. Bambwiye ngo ntahe ndiyangira kubera isukari nanyoye. Maze Samweli abwira Yesaya ati, aba sibo Uwiteka yatoranije. Samweli abaza Yesaya ati, abana bawe bose n'aba. Ariko kumbwije ukuri, abana bawe n'aba gusa. Ndashaka kugutangariza iki, waribagiranye no mu muryango ntago bakikumenya. Haleluya! Niyo bagiye gukora inama ntago bakigutumira. Haleluya! Kuko wibagiranye. Ariko nkuzaniye ijambo ngo nubwo imiryango yakwibagiwe, Imana igiye kukwibuka. Imana igiye kukwibuka. Nubwo abantu bakuvuyeho, Imana igiye kugutekereza. Umva itangazo nkuzaniye uyu munsi, yuko aho bagusize batazongera kuhagusanga. Umubiri wawe bawukataguye mpari, si bagukebaguye umubiri wose, amavi yawe ntiyafungutse. Ariko uyu munsi wanone ku Mana yampamagaye yo mu ijuru ishobora byose, ndambuye ikiganza kuri wewe. Akira kwa muzima, akira kwa muzima, akira kwa. Reka twakira ijambo ry'Imana. Haleluya! Kugira ngo rikomerezeho, kuko turashaka gufata umwanya uhagije gusengera abarwayi ndetse n'ibindi byifuzo bigiye bitandukanye. Haleluya! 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 Kandi Imana yabanye natwe muri gahunda zose, haba umuyobozi wa gahunda, haba abaririmbyi baririmbye, haba umuvugabutumwa wa mbere Pastor yatubwirije ijambo ryiza cyane. Imana imuhe umugisha kandi mugire neza. Kandi dushimire Imana iduha imbaraga z'umuhimbazo.
wo kubyinira Imana. Ibi ni muri kimwe impano Dawidi yari afite yo kubyinira Imana no kuyihimbaza. Ndetse abasomye Bibiliya neza murabyibuka neza kariyo mpano yakoreshaga ubwo Sawuli yabaga yatewe n'imyuka mibi. Dawidi akabyina agahimbaza agakora mu nanga agacuranga, yacuranga imyuka mibi yose iri kuri Sawuli ikamuvaho. Abahanga baravuga ngo iyo uririmbye ubusenze kabiri, ntabwo ubusenze rimwe. Iyo uririmbye ugahimbaza Imana ubusenze kabiri. Muri kimwe nabonye gitera imbaraga ni ukuririmba. Muri kimwe kirukana imyuka mibi cyangwa imbaraga ziba zatsikamiye abantu iyo abantu bahimbaje. Myuka mibi yahunga, mwuka w'intege nkeya ugahunga. Iryo ni ryo turufu, kandi ni naryo turufu Satani akoresha iyo ashatse kunaniza nk'amateraniro, cyane cyane yataka ibyuma cyangwa abaririmbyi. Buriya kanze mabwire, umucuranzi ibyuma byakwica iteraniro, umuvugabutumwa ari mu mavuta ariko ibyuma neza bigafata iteraniro neza bikaba bibi. Ariko iyo ibyuma byasengewe, mucuranza agacurangamo neza ari mu nanga, ibyuma bakabiregera neza, biri mu bintu biha avantage amateraniro. Haleluya, haleluya, haleluya. Mubonye umudiho ubereye hano, mubonye abasaza ngo barinyeganyeza, mubonye abakecuru ngo baranyeganyega. Si imbaraga zindi za mubiri, ahubwo ni imbaraga z'umwuka wera ziba zikugezeho. Utitaye ngo urashaje, utitaye ku myaka ufite, iyo mwuka wera yagusuye uranyeganyega. Kandi no mu kugenda mu mbaraga za mubiri no kugenda utifitiye imbaraga zo kugenda, ariko iyo umwuka wera yagusanze byose birasobanuka. Ibyo nabyo nibyo gushimira Imana. Guhimbaza Imana ni bimwe mu mpano nakoresheje cyane kiri muri gereza, kiri imfungwa. Guhimbaza Imana biri mu mpano nakoresheje ubwo Imana yangiriraga imbabazi ikamvana muri gereza. Niyo mpamvu abaririmbyi, abacuranzi bageze ngera hangurike ndabubaha. N'umurimo ugoye kandi n'umurimo urushye, ariko iyo wawinjiranyemo n'imbaraga zawe zose Imana iragushigikira. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Iyo winjiyemo neza, nta kiguzi, nta zindi nyungu ushaka, ukavuga ngo ndaje n'imbaraga zanjye zose, Imana irakugenderera ikaguha imbaraga, ikaguha ubushobozi kuko wayihaye wese. Mukanya batwigishije ijambo ryitwa ngo hahirwa abakene mu mitima yabo. Barongera baratubwira ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Barongera baratubwira ngo hahirwa ab'imitima itunganye, abo ngabo nibo bazabona umwami Mana. Mwavuze ngo amen. Ariko abafite imitima igize ite iboneye, kubonera k'umutima si ukwisiga moveti, si ukwisiga samuna,
si ugukaraba isabune ihumura, si ukwitera parufe. Ab'imitima iboneye ni babandi bahora baharanira gukiranuka. Abo ngabo nibo Imana yemera, abo ngabo nibo bazabona ubwami bw'Imana. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Hahirwa abakene mu mitima yabo. Ntabwo ari ugukena ngo buri byo kwambara, ni uguhora ukennye, kumva ushonje, ukeneye ijambo ry'Imana, ukumva uhora uri umukene wo kumva ko wakumva ijambo ry'Imana ngo rigutunganye. Mutarisobanurirwa nabi mukagenda mugafata n'ibyo mwari mwambaye mukabishwanyaguza ngo babwiye ngo muba abakene bo kumuhoya. Hahirwa abakene mu mitima bahora bafite inzara yo kumva ijambo ry'iki. Abo ngabo Uwiteka agira ate, arabishimira. Guhora wumva ufite inyota n'inzara. Nigeze kubwira Imana ngo ndi umuntu wakunda kuvumburwa cyane, ninje umuntu wamenyaga abantu bahishije kurusha abandi, kuko barutaruraga bari hano hepfo ka Nyirabibagara, n'abandi hano kumanya nkarwumva rurampumuriye, naho murirwaga n'urwagwa cyane. Rero nageze nyuma navuga ngo Mana, kuva naratandukanye n'ivyo, ndakenera umutima wanje ugira inzara yo kumva ijambo ryawe. Ninyura ahantu bari kubivuga bimpumurire, binkurure, bitume ndatambuka, bivuye ngo katirana. Uko nagize inyota yo gukora ibyaha, ngire n'inyota yo gukiranuka. Bwana sifiwe. Hahirwa abakene. Mukanya hari abageze hano bagiye mu isoko barahagarara, mbona bamwe gutambutsa ibirenge biranga, mukubizamo igisirima mbona baranyeganyeze n'imitwaro. Navuze ngo bari abantu ntagara abapagani, hari ibibakozeho birabakurura, hari imbaraga zibakozeho zirababwira bati mwumve. Haleluya. Ureke mbabwira ikintu kiriho, nta muntu wishimira ikintu kitamuryoheye. Ikintu cyose cyakuryoheye urakishimira. Hahirwa abakene mu mitima yabo. Haleluya, haleluya. Muze wakoze ijambo ryiza cyane. Haleluya. Uruwera Imana nyiringa, isi yose yuzuye mo icumba. Uruwera Imana nyiringa, isi yose hahirwa abakene mu mitima yabo, hahirwa abashavura kuko abo bantu bazahozwa, hahirwa ab'imitima iboneye kuko abo ngabo bazahabwa ubwami bw'Imana. Muntu umwe yigeze kwandika muri komente mbere ambonye kuri social media, aravuga tuvuga neza Imana ati yuko amenyo yawe ari mabi. Ndavuga n'uyu muntu abaye azaye amenyo yanjye ico yahuye naco, nanje nakagize amenyo meza, kuko nagize amezi 7 mama ntamika ikijumba, kandi bwo bushobozi yabaga afite. Narira agafata ibivuzo agakamurira mu kanwa, ayo menyo yaba meza pastor. Naho tubwo twari abasirimu, nta nuturusha ubusirimu, kuko nyewe ntangiye kwiborosa, kwishira uburoso mu kanwa aho nakiriye Yesu. Niryo rya jambo rivuga ngo riboneka muri Yobu 28:28. Uravuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge. Uzi ko nari narabuze n'ubwenge bwo kwiborosa. Umuntu yanditse muri comment ndakareba ndavani wowe ntago mbabaye kukuvuza iby'ukuri, ariko ntago uzi kose nanyuzo amenyo yanje kose ryanyuzeho, ryahekenye bijumba, ryari ibivuzo, ryahekenye amateke n'amateke, ryahekenye amashuma abisi. None weho
Njewe natangiye gukambakamba ry'ibivuzo, natangiye gukambakamba ry'iki? Ariko mwabivuga iki? None wowe uranyandikiye wamenye ubwenge baguha inshushu, unywa nido, baguha potaje, utangira kumenya ibizigo iwanyu bari kubiborosa, bagiraga ngo umwana wacu amenye abe meza. None njewe nameze ibizigo, banzanira ikijumba bita mugorora ngo ni ngihekenye, nico bitaga kamamanzi. None ngamenyo yanjye arasa nayawe, ahubwo narindi umusirimu. Ariko duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Ngirira mugenzi ngo biterwa naho wakuriye, biterwa naho wakuriye. Urangiza uvuye ngo seka zuba ntabwo nzi kuririmba, ijwi ryari ibivuzo rikarya urukoma bimwe bimwe rwa rukoma ruva mu rwagwa. None riri no guhogoza ngo ntabwo ndi umuhanga mu kuririmba. Hogoze mu byumve se. Mfite impamvu yo kuririmba. Ubwo se simbaye mbonye, twabaye muto. Ndi mbonye wo mu cyaro sha, mwavuze ngo amen ariko. Haleluya. Ngirira mugenzi ngo ukonde ndamaze ntabwo uzaho naturutse. Ukonde ndamaze ntabwo uzaho naturutse, ntabwo uzaho nabaye, ntabwo uzi inkambi navukiyemo. Samura haleluya. Ntabwo uzi inkambi navukiyemo, tuzaho nakuriye. Haleluya. Barababeshe, uwabereka iyo twakuriye niyo twavuye. Abantu baje batugera bakagira nka ngutyo. Tuzamura Imana icyubahiro. Ngo ntabwo nzi kuririmba. Nigeze gucomeka ibyuma ndi Kigali, maze abaririmbyi babaramye barande babampera hasi ngo navuye mu cyaro, nikubitiramo karindari ndawuzamuka ndawumanuka. Nge niyo naburikijwe ngiraga morale, ndavuganisha munseke. Muvukiye ku ngoma muranywa amatasha, nje navukiye ku ngoma indamiza ibivuzo. Duhereze Imana icyubahiro. Ngaba bene mama bari hano, igishogoro twarakiriye gacatunanira catunyuramo, mama gafata umwuka akagikamura akajera dukamurira, ugasanga intoki zacu zisa n'umuhondo. None we ngiyo mayoneze uyikuriyemo ngo seka zuba ntajwe afite, ngafite nguwo umureti urawurya buri gitondo. Ngo ntabwo nzi kuririmba. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntikibasha kumara umubabaro. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Haleluya. Ongera umumwire ngo ntabwo uzaho naturutse. Twigaga na bene mama, twiga mu ishuri ryitwa no mucayi ku Gataraga. Abanyeshuri bavuze inzogera yo gutaha saa 6, bakatwiruka ngo bagiye kudukubura kubera nta kabutura twabaga twambaye utujipo. Inzogera yavuga ati mwiruka kuwa kwa Adriane, tukiruka. Twari tuzi kwiruka turwaye amavunja ariko tukiruka. None badukubura, kabwira Imana mana, nta nubwo nari nzi gusanga Imana ariko mana, kwa Adriane twazize iki? Ndibuka rimwe nkurikira umuhungu wa Matemane wari bugurumestiri wa Nkumba bitaga Kagabo twiganaga. Ndamukurikira narinze ubwenge ariko ari umwana bugurumestiri atazi ubwenge.
naramugopezaga arambwira ngo tujane iwabo, ngarampa igikoma. Tugeze yampa igikoma kirimo isukari. Nyakuba Pastor Simon none ari nkoye ku isukari bwa mbere. Narakinyoye n'agakombe nari ngiye kugahekenya. Igikoma kirimo isukari, noneho nkurikiye uburyohe mera nka yambe bayageze mu mufuka w'ifu ntivemo. Bambwiye ngo ntahe ndiyangira kubera isukari nanyoye. Bazi ngo natashe, bagiye kumva bumva mu ruzitiro rw'iwabo kugenda kwikoroza kubera igikoma kirimo iki isukari. Ariko mwahereza Imana icubahiro. Inshuro ya gatatu bambwiye ngo ntahe byanze, bazana umubirigadiye yankubise indimbe 5 narirutse nabango sinzagaruka muri rugo. Kubitirwa igikoma kirimo iki isukari. None ngo mfite amenyo mabi yo nitoreje urazi yo navuye ruhazi. Duhereze Imana icubahiro. Ariko damajije guca ntago ari meza ye. Ashe guca da Yesu ari kwigenda yose. Tumuzamurira icubahiro. Haleluya. Haleluya. Reka munyemerere. Twavuye kure. Ni Yesu ugira neza uhindura abantu. Mbonaga abakire ngiye amasafira yanze kunoga ngo bagura ngo bari supra ajya muyita situruwaya. Yesu afite situruwaya yozaga abantu, yaranyogeje situruwaya Yesu irakaze kare. Bwira mugeze ngo situruwaya ya Yesu irakaze. Cyandi kunanirwa kuyivuga ni situruwaya. Situruwaya ya Yesu. Ariko mu mpera icubahiro afite situruwaya nziza. Hallelujah. Hallelujah. Ongera umumbwire ngo nawe situruwaya yakugezeho. Situruwaya Yesu yakugezeho sha. Yesu yagushakiye situruwaya aragukuba, ntago waba ufite ako gasura atari Yesu wakogeje. Tumuhereze icubahiro. Mwari mfasha. Fasha tuje mu bami ba mbere ibice 16. Samuel wa mbere ibice 16. Reka dusome mu izina rya Yesu. Avuze ngo iki? Samuel atoranya Dawidi ngo abe umwami. Ihute n'imbaraga nyinshi. Bukeye Uwiteka abaza Samuel ati, Bukeye Uwiteka abaza Samuel ati, uzageza he kurira Sawuli? Uzageza he kurira Sawuli? Kandi nanze ko aba umwami. Kandi ngewe nanze ko aba umwami wa Isiraheli. Wa Isiraheli. Uzuza ihembe ryawe. Uzuza ihembe ryawe. Amavuta. Ngutume kuri Yesaya. Ngutume kuri Yesaya w'i Betelehemu. Wa wundi w'i Betelehemu. Kuko ngewe niboneye umwami mu bahungu be. Ngewe niboneye umwami mu bahungu be. Samweli arabaza ati nagenda nte? Njewe nagenda nte? Ko Sawuli nabyumva. Ko uyu mwami Sawuli nabyumva azanyica. Uwiteka ushobora byose aramusubiza ati jyana inyana y'ishashi. Nugerayo uvuga uti nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo. Maze uhagarare. Yes, uhamagare. Maze uhamagare Yesaya aze ku gitambo. Nanjye nzakwereka uko ugenza. Maze nanjye namara kuhagera, Yesaya nagera ku gitambo, nzakwereka uko uzabigenza. Uzansukira amavuta. Kuwo nzakubwira.
nuko Samweli. Haleluya ariko. Amen. Haleluya. Amen. Sema haleluya. Amen. Nzakubwira ngo usuke amavuta kuwo nzagira nte nzakwereka. Yego. Nuko Samweli akora uko Uwiteka yavuze. Ajya i Betelehemu. Agezeyo abatware b'umudugudu baza kumusanganira bahinda umushyitsi. Maze bahinda umushyitsi kuko bari babonye umuhanuzi, bari babonye umutambyi, bari babonye umwami, bari babonye Samweli. Maze ngo bahinda umushyitsi. Baramubaza bati mbese uzanywe n'amahoro? Mbese Samweli uzanywe n'amahoro? Ati ni amahoro. Nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo. Nimwiyeze. Namwe mwiyeze. Muze tujyane gutamba igitambo. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Amen. Namwe mwiyeze tujyane gutambira Uwiteka igitambo. Kandi yeza Yesaya n'abahungu be abahamagara kuza ku gitambo. Nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu. Aribwira ati nukuri uyu Uwiteka, uyu nguyu uko mubona n'uburanga bwe n'uburebure bwe n'ubufande bwe, uyu nguyu Uwiteka aramushaka. Uwo Uwiteka yimikishije amavuta, nguyu imbere ye. Nguyu genda gakeya kandi usomere. Uwiteka yimiki kuko mureke mbabwire, Samweli akimubona nawe ugiye mu kurebesha amaso y'umubiri, ukireba Eliyabu wabonaga ko ari we mwami. Ngakimureba aravuga ati nta wundi n'uyu, nta wundi Uwiteka numyeho n'uyu. Burya Eliyabu yari ofisiye mukuru mu ngabo zo kwa Sawuli, ngo yaje akubisemo n'amanyenyeri, afunga foro combat, akubitamo rugagi, araza. Bamaje kumenya ko bashaka umwami, wamureba mu maso ukavuga ati uyu muntu n'Uwiteka ashaka, ni uyu munsi arasukwaho amavuta, ni ugomba kuba umwami. Ngo byagenze bite? Byabaye byose. Ariko Uwiteka abwira Samweli ati nturebe mu maso he n'igihagararo cye cyangwa ikirere cye, kuko ari kirekire. Namugaye. Uwo nguwo namugaye. Sindeba nk'abantu, sindeba nkawe Samweli, uwo namugaye. Haleluya ariko. Mbirira mugenzi ngo nubwo bakugaye Imana yarakwishimiye. Nubwo batakubona amagaciro Imana ikubona amagaciro. Haleluya. Uwo namugaye. Kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba. Abantu bareba ubwiza bugaragara. Bugaragara. Ewe data we. Ariko Uwiteka buretse gatoya tugendane gake. Abantu bareba bigira bite? Ibigaragara. Ubwiza bugaragara. Uyu yambaye irikoti, nta utakwemera ko yaba mwarimu. Ariko aje yambaye ibicocero, bavanguye umuntu ntago yaba mwarimu. Kuko twe turi kureba mu ikoti tukabona yaba mwarimu. Kuko twe twahaye agaciro ikoti yambaye, tureba n'igihagararo cye, turavanga ibi bintu arabishoboye, yaba mwarimu, yabona itorero. Ariko twe turareba hano inyuma. Hehe, inyuma ikoti ry'umukara, agashati keza, agatisi keza. Uyu yaba mwarimu, yahagara ku gatuti, ni sumati, biraryoshe. Ariko nubwo twe tureba hano inyuma, hari Imana ireba kuyu mutima we, niba yabishobora cyangwa atabishobora. Ndashaka kugutangariza ngo abantu bakurebye ku mubiri, ariko Imana yarebye ku mutima wawe. Zamura haleluya. Imana yarebye ku mutima wawe, Imana iri kuhareba. Zamura haleluya ariko. Mbwira mugenzi ngo hari aho batareba. Komeza rata. Ariko Uwiteka areba mu mutima.
Yesaya aherako ahamagara Abinadabu amumurikira Samweli. aravuga ati noneho Eliyabu byanze nguyu Abinadabu nawe yari ofisiye bombi bari abasirikare bakomeye kwa Sawuli. Ahamagara Abinadabu aravuga ati noneho kuvuriya byanze uyu biragira bite birakunda. Ahamagara nde Abinadabu byagenze bite amumurikira Samweli. Amumurikira nde Samweli. Yego Samweli aravuga ati uyu nawe siwe duhereze Imana icyubahiro yatoranije nawe siwe. Nukuri ngiye gutanga nko muri rusengero tuvuge ngo turashaka umuntu ufite imbaraga ukabona uyu wareka kumuhagurutsa se umubonye ukuntu ahagaze n'ukuntu yambariye wava ngo uyu muntu arimo byose. Ibyo nibyo tureba n'intekerezo dutekereza, ariko hari uko Imana imureba birenze nuko twe tugira dute. Ngo Abinadabu araza aravuga ngo kubera ko Eliyabu byanze njewe bigiye gukunda nta wundi biremerwa mu nzu yo kwa Yesaya ni njewe usigaye. Ngaragenda arihambira neza aribangabanga aravuga ati oke we byanze nje bireme. Ngahageze Imana ibwira Samweli ngo nawe nagize nte namugaye. Byagenze bite uyu nawe siwe yego Uwiteka yatoranije. Yego byagenze bite Yesaya ariyongeza. Yesaya ariyongeza zana nde Shama amurika Shama. Vayo Shama vayo nawe turebe kare ufino biraberaho. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Twavuze ngo amen ariko. Abari hano gusenga haleluya. Amen. Ndakenera amajwi yanyu haleluya. Amen. Zamura ijwi ryawe haleluya. Amen. Ongera uzamura ijwi haleluya. Amen. Yongeza nde yemwe Shama yahageze. Ngaho Shama rero tugiye kureba byagenze bite. Nabwo Samweli ukuntu atangiye kwikokinga Shama muramubona ati ni njewe tangira ujyo wibyukora ariko wikwegure gura gatuza ati bakuru wanje biranze nje birakunda. Ngo byagenze bite nabwo Samweli aravuga ati uyu nawe siwe Uwiteka yatoranije. Yagize ati yemwe yatoranije. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Imana nireba nk'abantu. Ndashaka kukubwira iki aho bagusuzuguye ko nta gaciro ufite Imana irakwemera. Haleluya. Aho wibagiranwe aho badashaka kukwegera Imana igira ite irakwemera. Wavuze ngo amen ariko. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya ariko. Amen. Haleluya ariko. Amen. Imana irakwemera aho batakwemera Imana igize ite irakwemera. Tuyizamurira icyubahiro. Byagenze biti bamaze kurangira. Nuko Yesaya yego amurikira Samweli abahungu be 7. Amurikira Samweli abahungu be 7 bose. Maze Samweli abwira Yesaya ati aba sibo Uwiteka yatoranije. Samweli abaza Yesaya ati abana bawe bose ariko ko kumbwije ukuri abana bawe naba gusa. Ndashaka kugutangariza iki waribagiranye no mu muryango ntago bakikumenya. Haleluya. Niyo bagiye gukora inama ntago bakigutumira. Haleluya. Kuko wibagiranye. Ariko nkuzaniye ijambo ngo nubwo imiryango yakwibagiwe Imana igiye kukwibuka. Imana igiye kukwibuka. Nubwo abantu bakuvuyeho Imana igiye kugutekereza. Zamura haleluya. None sikambabaza Samweli yarinze abaza Yesaya tiyarazi kamufite arabaza ariko koko naba gusa ufite tekereza aramuritse bose aramwibagiwe kubera system arimo kubera ko nta gaciro bamubonamo. Ngo byagenze bite aramusubiza ati hasigaye umuhererezi. Asigaye kamwe katagira agaciro kariyo kure kaba mu ntama tashinge na rugero ntitukemera ako ngako kariyo. Yego
aramubwira ati hasigaye umuhererezi yego ariko aragiye intama nta nubwo arara mu rugo, nta gitanda arara hasi. Samweli abwira Yesaya ati mutumire bamuzane. Mu bantu twahagurukije hari uwanganya nawe imbaraga, hari n'uwangana ikirere. Muri mu nzira mu gatora ufite akamaro uyu wamutora. Mu bantu twahagarikije hano umushizemo uyu si yaza nyuma y'abandi, uwo nawe mutumire. Yego byagenze bite? Samweli abwira Yesaya ati mutumire bamuzane kuko tutari burye, kuko ntabwo turi burye. Ataragira ati ataraza ija wihuta ataraza. Yego nuko aramutumira nguyu yageze hano amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga. Mukomere Imana amashyi menshi cyane. Wa wundi bapfishije ubusa yari n'umuhungu w'inzobe, wa wundi bajugunye yari umuhungu w'inzobe ufite ikiyemwe uburanga. Yego kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati haguruka umusukeho amavuta. Mukomere Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Haguruka umusukeho ikiyemwe amavuta. Yego niwe uwo. Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta ayamusukaho imbere y'abakuru be. Mukomere Imana amashyi menshi cyane. Mu yandi magambo hari icyubahiro Imana igiye kuguha imbere y'abagusuzuguye, imbere y'amaboko yakwanze. Hari ibyo Imana igiye gukora, Imana igiye kukuzamura. Bahari baje gufata irembo baragusuzuguye. Zamura haleluya. Ariko ubukwe uzatera imbere. Bagusuzuguye, zamura haleluya. Umva nkubwire, ntabwo Imana izakora ikosa ryo kuguha agaciro abagusuzuguye badahari. Fata ihembe umusuke amavuta imbere ya babandi. Mwavuze ngo amen? Ariko amen, haleluya, amen. Aho bambariye London uzahambarira super wagise. Haleluya. Aba bazaba bahari. Aho bagiye agaciro Imana izaguhera agaciro. Haleluya. Fata ihembe vugira ngo amen. Ariko amen. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Nta mashini kumva, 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 nta mashini. Sema amena. Imbere ya bene se bahari, aho baririye ifiriti ari mu cyaro sha agiye kwirya. Mwavuze ngo amen? Ariko amen, haleluya, amen. Imbere ya bene se bahari, Imana izagutabara bakurwanyije bahari. Haleluya. Tuzamura Imana icyubahiro. Habwe icyubahiro cyawe. Nyeganyeza umuntu mwicanye umubwire ngo hari ikintu Imana igiye gukora bahari. Imana igiye kubakusanya, Imana igiye kubahamagara, Imana igiye kubateranya. Nimara kubateranya ikora icyo yavuze kuri weho. Haleluya, haleluya, haleluya. Bamusuka amavuta. Kira amavuta. Murongo wa nyuma. Yego. Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta agira ate ayamusukaho imbere y'abakuru be. Amavuta imbere y'abakuru, imbere y'abake y'abakuru be. Baramwemeraga se? Oya. Mu kirori bari bamutumiye se? Oya. Munsubiza, mu kirori bari bamutumiye. Uzi inyama n'inkoko bari bishe ngo nibo barazijya adahari.
uzi imiceri ifite amakoni imiteja n'amashaza n'abasomati bari gukaranga. Umva noneho byagenze bite? uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka komera Imana amashi. haleluya. Komeza. akajya aza kuri Dawidi cyane. Uhereye aka kanya akira umwuka wera, akira imbaraga z'Imana, akira kwemerwa n'Imana, akira imbaraga. Komera Yesu amashi menshi cyane. Zakukubitamo. Mumvugire ng'Imana. haleluya. Nuko Samweli arahabwira Rama. Amen. Genda afashijwe. Sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi n'uko iyo utegetse biratungana. Subiramo. Sinzi uko ubigenza, amajwi yanyu. Sinzi uko ubikora, icyo nzi n'uko iyo utegetse biratungana. Umva itangazo nkuzaniye uyu munsi yuko aho bagusize batazongera kuhagusanga. haleluya. Aho bagusize, haleluya. aho bamenyereye ko ari wowe wirirwa, aho bazi ngo niho uzapfira, ntabwo bagiye kuhagusanga. Imana irakwibutse, ikwibutse ku manywa, iguhamagaye ku manywa, ikuzamuye ku manywa. Haleluya. Aho bagusize. Uwamusize mu shamba amusanze mu ishamba se? Uwaruzi kazarigwamo se nimwe yaguye? Ongera umumbwire ngo ibyo babona ko bitakubereye Imana ibona bikubereye. Ibyo babona ko atari ibyawe, Imana ibona ko ari ibyawe. Icyo abantu batakubonamo, Imana ikikubonamo. Abantu babona ko utazagera, Imana izahakugeza. haleluya. Navumbye inzoga mwiri Nyarwondo igihe kirekire, banyise gaca mwiri ya Nyarwondo igihe kirekire, nibye inkoko z'abantu igihe kirekire, ariko wagiye i Buganda nshiba inkoko ntazagaruka ngasange nshiba inkoko. Ariko mwavuze ngo amen. Uwasutse muri bibiri cyangwa mu 1999 nagaruka ntazasanga ngize turi hene. Imana izi yuko wihangana kandi izi yuko urwanira. Ihangane guma mu mwanya umunsi ndumva ikirere gifungutse. Ndashaka kugutandukanya na karande zagukurikirana, ndashaka kugutandukanya na karande ziwawe. Haleluya. Karande za Nyabingi ndazirukana. Haleluya.
nzi ijambo rivuga ngo Imana ntireba nk'abantu. Ireba ukwayo. Uko abantu bareba yo sikireba. Amaso yayo atandukanye n'ay'abantu. Niyo mpamvu twebwe abantu tureba ubuzima bwawe burangiriye, ariko Imana ikareba iyo bugiye kongera gutangirira. Sema amen ariko. Haleluya. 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 Tuzajya mu Edeni mu ngobyi y'Imana. Haleluya. Tuzajya mu Edeni mu ngobyi y'Imana. Twese tuzajya mu Edeni mu ngobyi y'Imana. Haguruka papa, haguruka n'umugore wawe, haguruka mweho. Mutambuka muze hano, muhagarara imbere. Agarara aho ngaho. Ariko mwemera ko Imana ishoboye? Ibyananiye abantu muzi ko Imana ibishoboye? Ariko haleluya. Ndimo mu kanya mbwiriza hano ijambo ry'Imana. Imana yasanze irambwira, numva ijwi ryayo rirambwira ngo watanze ibya mirenge byinshi k'uyu mubyeyi kugira ngo abashe kubona ubuzima. Ariko uyu munsi wa none Imana yantangarije ngo arava hano yabaye muzima, uburwayi yinjiranye hano ntago arabusohokana. Naje gukura mu buryo bw'umwuka, mbona iyo aryamye nijoro hari ibirara bimuhondagura, amavi yose yarashize, nta maguru mazima afite, ingingo zose ni ubushyire. Ariko Imana yambwiye ngo uhereye umunsi wa none uratanga igitangaza cyo gukira mu izina rya Yesu. Ariko duhereze Imana icyubahiro. Ariko Imana iri hano cyangwa ntayiri hano? Imana yambwiye ngo nkubwire ngo uhereye uyu munsi tambukana mama vo turamukanye. Nta maguru mazima wari ufite. Ndakubeshera. Ndabesha. Oya. Nta rugingo na rumwe mfite ruzima. Wakomera Imana amashimwe cyane. Nta rugingo na rumwe afite ruzima. Ariko uyu munsi wa none Imana yaduhamagaye. Ingingo zawe zigiye kongera kwifunga. Yes, wabuze mu buzima bwawe zigiye kuza mu buzima bwawe. Nabonye amavi yawe yararangaye cyane, nta mugongo muzima ugira. Iyo wunamye gatoya gatuza karakurya. Imana iramwe nkubwire ngo ibintu by'indasago urabizi? Indasago umubiri wawe warakataguwe igihe kirekire, barawukebye ngo barakinda sago ngo ukire. Mama bagiye no mu bapfumu kambikubwira nabyo. Divugire byagize bite? Nabyo byarabaye, abapfumu twabagezemo. Ndabesha muze, twebwe ntabwo turi abapfumu ngo turatera inzuzi. Dufite Imana itubwira icyakuzanye hano. Mwavuze ngo amen. Ariko nta nzuzi ngomba gutera, nta ngomba gutera uruyuzi ngo rumanze rumbwire ubufindo. No, twe twahamagawe n'Imana ireba kure, ikareba iyo mwavuye, ikareba icyabazanye, yamara kugitwereka ikatwereka n'uburyo cyabavaho. Twavuze ngo amen. Imana dukorera nta hene turababaza, nta nkoko turababaza, ahubwo amaraso ya Yesu agiye gukiza umugore wagiye mu bapfumu ntakire. Ariko twazamuye haleluya. Tugira duce turebe. Hari ibyo mwanganirije ko dufite abahanuzi b'abateka mutwe cyangwa birirwa babaza amakuru. Hari ibyo naganiye namwe, sibwo bwa mbere mwambona.
sibwo mwambona mama none sinajyanye nawe mu bapfumu Imana nkorera yabinyeretse umubiri wawe ukataguye mpari sibagukebaguye umubiri wose amavi yawe ntiyafungutse ariko uyu munsi wanone ku Mana yampamagaye yo mwijuru ishobora byose ndambuye ikiganza kuri wewe akira kwa muzima akira kwa muzima akira kwa muzima nirukanye imbaraga mbi zose zakoreye mu buzima bwawe nirukanye amapepu yose agendera muri weho amaguru yawe tambuka neza abantu babibone tambuka udacumbagira uhereye akakanya amabura amazima tambuka neza genda bura nizifunga mu izina rya Yesu amaguru afungwe haleluya ariko twahereza Imana icyubahiro reka nakura umugabo muhoberane vohobera umugore wawe wamuzanye ari indembe ntagakira indembe muhobera umubwira ngo Imana iragukijije muhobere uyu munsi naragufumbase neza nta misonga iratuma itagufumbata muhoberane neza mufatane nko gutyo fato samura Imana icyubahiro uhereye akakanya ibyawe byashize ujyana mu bapfumu Imana ishize akadomo kuri weho mama ukunda Imana waje gushaka wayibonye iriya miti bagoye warayimaze se wayizanye se nkayitwikasha iriya miti abapfumu baguhaye wayizanye ejo wayinzaniye kagutandukanya n'abapfumu imiti abapfumu baguhaye reba ikintu ufite wavanye mu bapfumu kinzanire hano tutinye kukizana wimbwiriye mu bitaro nta nkoboza kwa muganga muzanire iki kintu mwavanye mu bapfumu ni mukizana ndagitwika ntago ndagitwika mu maso mugende mwicare mu byigeho murakizana nta mutungo usaba wo kwa muganga ariko ikintu cyose mufite mwavanye mu bapfumu badakorera Imana batarabaganga bazwi ba leta ibyo byose mbitesha agaciro numva umutima biguhase utarebye agaciro wabitanzeho ubinzanire genda wicare wabaye muzima genda Imana ibashiremo mu bizana dukomere Imana amashi menshi cyane haleluya ariko ese wari watambutse n'agakoni wagasize duhereze Imana icubahiro ariko haleluya twongera tuzamura Imana icubahiro haleluya protokoli tugeze mu isaha y'ubuhanuzi munyegerezeho inzugi keretse uri hanze ari wakomangira uriya muntu wambaye rinete haguruka niba ari rinete nagize ngo ni rinete wambaye uri inyuma y'uwo musaza weho yeho samura Imana icubahiro tambuka uze hano hagarara aho ngaho umaze iminsi yumva ibicuro mu bitugu byinshi ibicuro bikubita hano mu bitugu kumva ibintu biragutungura bigakubita ukamera nk'uwikanze mu bitugu Imana irambwe ngo umaze iminsi uri gushikishwa urabizi umaze iminsi ushikishwa bagutestinga barozi numva ijwi irambwe ngo watanzwe 64,000 Imana nkorera yo mu ijuru irambwiye ngo uyu munsi wa none amafaranga bagutanze 64,000 Imana yatesheje agaciro bashatse kukugira umusazi wiruka ukavuga ibintu ukagira ngo uravuga iby'ukuri wabivuga abantu bakiruka bagatangara numva ijwi riransanze ngo bashatse kugucanganyikisha ubwonko wowe ukajya uvuga ibintu uzi ngo ni bizima naho ni ibyapfuye niyo mpamvu bakoze testing yabo batangira gushikisha ibitugu byawe ngo bamare kukwiyegereza neza Imana waje gusenga Imana yo mu ijuru ishobora byose irambwiye ngo igitambo bagutanzeho cyayo mafaranga ntago kizabasha kubasha ubuzima bwawe uhereye akakanya ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu cyageze kuri wewe nta murozi n'umwe uzongera kukubasha dukomera Imana amashi menshi cyane tugira dutya Imana irongera irambwira ngo ubwire ngo uhereye akakanya
ikuvanye mu rungabangabo. Icya gatatu, Imana irambwira ngo nibubwire ngo ikwishyuriye amadeni. Niko Imana ivuze. Madeni yarakujyanye kure, Imana irakwishyuriye. Icya kane, Imana ikurinze kurwara umutima. Icya gatanu, Imana ikurinze gushingura mu wabyaye. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Genda wiyicarire, mwavuze ngo amen ariko. Haleluya ariko. Abaje gusenga haleluya. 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 Numvise ijwi rirambwira ngo ntangarize iteraniro. Uyu mwaka 2024 mwaba mwaje gusenga, Imana ihombeje abarozi bari barabatanzeho ibiguzi. Nta nsinzi bazabona ku buzima bwanyu. Nta n'umwe bazivugana mu uyu mwaka kuko bari barabisinyiye. Imana ihombeje abarozi. Zamura haleluya ariko. Imana irabahombeje. Mureke mbabwire bashumba muri hano, ibintu by'ubuhanuzi Imana iduha byo kuvuga abarozi buri kanya. No mu mujyi bararoga ariko ahantu haba abarozi benshi ni mu cyaro. Impamvu ni iyi: ahantu hagira ishyari ryinshi niko hagira n'abarozi benshi. Buriya mperutse gutangariza abantu ndababwira ngo hari ibyaha bikorerwa mu cyaro bidakorerwa mu mujyi batazi. Ibi birahari, ndabisobanura hano. Ngiye kwabwira ibyaha bikorerwa mu cyaro byinshi. Icyaha cyo kunegura mu mujyi ntago ni gikeya. Kuko nje ndatambuka nkava mu rugo nakwambara ikoti n'ugiye guhinga agahagara akavuga ngo ndi kwirata. Kuko yamenye ubwenge abona abantu bambara nabi. Wakaranga amavuta kubera ko ari mu cyaro bose bakamenya ko hari ifiriti. Ishari rigahaguruka abarozi bakakurwanya. I Kigali ntiwaziza umuntu ifiriti ngo yuko yakaranze. Nutayiriye umunsi nubwo yaba ari muri manegeka azikeje bundi azayirya. Kandi amavuta gamuhumuriye gabagari hose ntago ari kunzi imwe. Hari ibyaha bikorerwa mu cyaro bidakorerwa hehe. Natunze sinarifite imodoka ariko urebye ibisaru byari biyiriho n'umuntu mukora akayineka ntara akaza akayishimashima hikibuye. None si mu mujyi yayisanga akayishima ku imodoka ziruzuye. Ibyo ni ibyaha bikorerwa mu cyaro bidakorerwa hehe mu mujyi. Simoni we yahavuguruye, wahagera yavugura ngo we ngo muzi ngo twe tuzi ngaza ngo none yavuguruye bagatangira gushaka kukuroga. Naho mu mujyi Kigali bari kuzamura imiturirwa na kangari. Tiwamenye uroga n'ugize ute, tiwamenye ugirisha n'utayigirira. Niyo mpamvu hari ibyaha biba mu cyaro bitaba hehe mu mujyi. Ngarutse ku cya kabiri ndi guhanura. Mbazanga niye mpamvu twe dusenga cyane turi mu cyaro ntidutera imbere. Ese nuko amafaranga ataza mu cyaro ngo bitubere? Tugira kwizera gukeya. Mu mujyi n'uwarariye ubugari ari mu nzu ubukode bamusohoye uramubwira ngo Imana iguhaye inzu agataha azi wayibonye. Ariko hano turahanura ngo Imana itanze inzu yatanga n'imodoka, mukavanga ibyo bintu by'ibitangaza birirwa bahanura ngo nibyo kwa Satani. Ngo keretse bahanuye ihene n'ingurube ngo nibyo muzagenda mwemera abahanuzi bahanura ihene n'ingurube. Yesu ashimwe. Zamura kwizera kwawe. Niba waburaye arakubwenga izagwa imodoka, genda wizerve ngo nzayigendamo. Ntiwite ku mashuri make ufite, ntiwite aho wavukiye kari habi, ntiwite ko wambaye ibirenge. Vuga ngo Imana y'i Kigali niyo yahani Burera, Imana y'i Musanze niyo yahano. Ukuboko kwayo uko gukora niko gukora. Zamura haleluya ariko. Ikindi gituma tudasubizwa mu cyaro, muri analyse nagize, turasenga hano mu cyaro, Imana yakubwira ngo ndakuzamuye nk'ibyo muzehe yahoze yigisha, ukaza mu rusengero uri nyagupfa. Imana yakubwira ngo ndakuzamuye yagukubita moto ntuzongere kugaruka mu rusengero. Ukavuga ngo abasenga ngo nindushe ngo nabakene. Twe twirirwa mu byumba ngo turi abakene. Ariko i Kigali aparika veyo bitagapfukama hasi.
akavuga ngo ndibutse ko wampaye vewite, akavuga ngo ndibutse ko umpa akazi impembwa miliyoni 5. Mwavuze ngo amena. Ariko ngo niba waguze isambu imirimo 2 ngo abasengani ba Simoni babuze icyo bakora. Urumva i Kigali acunga mu kazi, akavuga ngo mu kazi ndamaramo amasaha 2, simbuka no mu rusengero maramo isaha. Mwavuze ngo amena. Ariko ejo rero kugira ngo caki imodoka ikindi kiza mu cyaro Imana ikameta icya 2, ugasanga abantu b'i Kigali bakorera Imana bafite amamodoka, bafite amakampani, kuko ibyo bafite babizana mu nzu y'Imana. Turanagusengera wavuga ngo Imana akubwira ngo Imana nibikora nzakora ibi, wamara kuyabona ukigendera ukabana uwo muvumo. Hari ibyaha bitubamo tubyikururiye. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hereza Imana icubahiro. Turi mu kirere cyo guhanura. Mwavuze ngo amen. Ariko haleluya. Abigeze kubona imodoka njye abaga ifite ibiswarature kangari. Nukubera ikintu iri gutaha muri karitsiye, hari abayikunze n'abatayishaka, barayishima nanjye nyihombe mbe nkabo. Kandi eje kunyuraho kunzira ikagira ite ikagutwara. Nari naranze no kuyiteza irangi, nabandi no muri kuyiteza irangi bagashwara kanyereke nkangurike. Nico gituma duhora hasi. Ugasenga umwaka wa mbere ugashira uri nkangurika, usenganye n'umuntu Imana imumvuze ngira mwambitse, mwambaraga rondo zimeze kimwe, mwahura yambaye wagesenga ngo wabona yabisambane, kandi Imana bivuze nawe uri kumva mu rusengero kizamwambika. Ubwo kubera ko bipfobeje ibyo nawe Imana irapfobya ibyawe ntabyo uzabona. Ariko nubona Imana ambye ngo nzamu ikositimu nambaraga ubusa, wabona naje nabaga kote ngo Imana hese kazubi kote nanjye uzangirira neza, bitera Imana kugukorera nawe. Wavuze ngo amen. Ariko haleluya, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Uzishare riba mu banyamasengesho rano Gideon ntibakwemereye telefoni, hari abakomye maskani abece baga nkanje naje ngayemona. Impamvu nsobanura ibi bintu nibi, nagize umugisha wo kubwiriza mu cyaro, ngira n'umugisha wo kubwiriza mu migi zitandukanye. Nagize umugisha wo kubana n'abanyamasengesho mu cyaro kuko nimwe nakoreye, ni n'umuntu ngikorera, ngira n'umugisha wo kubana n'abanyamasengesho mu mujyi. Ukabona umuntu ngafite afite inganda mu kanya ukabona arambariye ku mukeka. Hari wansuye wanjye mwinjiza mu cyumba, araparitse ikimodoka kitabonana, mwinjiza mu cyumba vuba, ndamwinjiza ndamubwira ndipfa guta, yari yambaye inkweto iri kwaka. None mu gihe mwambutse ngo wenda apfe gukandagira ku mukeka ngo ndamwubashe, nsanga inkweto ze yazijugunye kure yizanjye zitari. Mbona aragiye yihomboye ku mukeka ararizamura. Uwakubwira inganda afite masoro ntiwazibara. Ariko undi ari kugenda kandi yaranasenze, Imana yamurusha rwo gucuruza imyaka mu Rugarama, mwahuruje gusenga kwa Sekazo ngo we ngo uracasenga, kukazi ko gusenga rindushi gusa. Wavuze ngo amen. Ariko bwira mugenzi ngo iby'Imana iguhaye bizagutera imbaraga zo kuyegera. Iby'Imana iduhaye, niba wasengaga 2 niguha imigisha uzasenge 4. Ibyo ni iby'Imana ishaka. Mwavuze ngo amen. Ariko haguruka mama. Samura Imana icubahiro. Vayo hano. Uraho neza. Haleluya, haleluya. Fata ku mavi yawe. Imana iguhaye amavi mazima kuko ubundi yari yashenjaguritse, Satani yari yayasabye. Icya 2, Imana irantangariza ngo utangarize imbere y'aba bantu, Imana ikumaza inzara wari ufite, iguhaye ibiryo, iguhaye ibiryo. Inzara yari yanditswe mu maso ya Imana, iguhaye ibiryo. Mwindeba cyane kamvuga ibiryo ntindi, ibiryo biraryoha. Imana iguhaye ibiryo. Munibuka niryo jambo abisirayeli babwiye Mose ngo nubwo twakubitwaga twararyaga, iyo tureka tukagumayo, Imana iguhaye ibiryo, ikuvanyeho inzara. Inzara yari yanditse ku buzima bwawe. Dukomere Imana amashi menshi. Imana iguhaye ibiryo. Icya 3, Imana
Imana irambwira agasuzuguro bene ngango bari bagufiteho uhereye aka kanya Imana ikagukuyeho ntibazongera kumenyera ubuzima bwawe. Twazamura haleluya. Ariko genda wicare Imana ikumaze inzara, amapfuki uratangira uyakira, imigisha iraje, Imana ikumaze inzara. Inzara ndayizi, nakoreye Imana ndasonza. Imana inyeretse yuko umaze inzara, Imana niko inyeretse. Navuye mu bihe byo gusenga by'iminsi 3 nja guhekenya imifumba murayizi. Imifumba imwe imera mu gihinga, ndahira n'amababi sinyatinye nkajya ndahira nkajya kugira ngo mbone icafata mu nda. Inzara ndayizi. Nindi kishigisha cye kijana barakinyima, umwana nsoma mijana kana ari nambaye neza. Nabanga ijana ndanamubesha ngo ijana rarisanga mu rwongo naryibagiwe. Aramira ngo ntayo ufite. Agira yerekwa ko ntayo mfite.